Jesus! Jesus! Ese ko iparitse mu gihe mu nkitambo wacu? Urabona ndi inshinzi ya se? Umuhanda nawuhagarika. Uhagarika se uri nkande ku bwo uhagarika? Urimo urajyayo ubundi? Ndi kujya aho nshaka. Umva, subira iwanyu wambare neza. Nambaye neza sana, nambaye nabi. Subira iwanyu wambaye ikoboyi. Ikoboyi se? Nabazi uyu muhanda. Va mu nzira. Jesus! Nimwe mutume. Va mu nzira nitambukire. Dore uko basa. Umuhanda. Ese ubundi wambaye gute? Ariko abagabo b'imbwa baragwira, wallahi. Subira iwanyu, subira iwanyu. Umva, utanyegera. Subira iwanyu se nakwasa. Yesu. Subira iwanyu. Uzi ko nta bagabo tugifite muri uru Rwanda? Reba. Subira iwanyu, wemeye ku bintu bya bodaboda. Subira iwanyu, mwajya mwambara sandali. Wowe uvuga ngo twambare sandari. Jya wambara sandali. Wowe uvuga ngo twambare sandari, ubwira. Reba uko gasa. Ni Urimo urajya. umuntu w'umugabo. Subira iwanyu. Jesus! Iwanyu gutanga. Itangazo muze muri wantuza we. Umva, nkumene amabya. What? Amabya ndayagira, wantuza. Hano wacege ukire n'igishaka. Wowe nzakugura ukuguru. Ure- Ikigabo cyambara. Nzagusanga iwanyu wakintu. Waninze y'umuhogo. Ndaza kureba ko hari indi imwe ica hano. Nakumena agatuza tuza nkakina imitango. Wewe twamuha yambwe kamwe. Kunyegera. Abaze mwakira umuhonde, tunabazi bikeya. Bose. Sha kora. Twagiye. Aki. Twagiye. Kora. Kugira ngo tugomba.